champions, ukaba umuntu w'intangarugero, ukaba icyamamare, aho bakubonye hose ngo yo mugore wabo, you have to become a champion. Champion ni uwakinnye n'abandi akaba winning. Ejo nareza gusiganwa ry'amagare mu Bubiligi, uhari wabasize bamuhaga amashyi, wabasizemo umuki bamujejwe Eritrek. Buriya ni champion, ubu ni wabo, ubaheruka muri leta ya perezida akaza kumagira ati waragakoze sha. Why? He is the champion. Kuba champion ntabwo ari kubyumva mu magambo, si uko byibonamo ko hari ubyuka yumva champion akagenda atangiza n'ibirenge kandi nta n'icyo avuze. Kuba champions warwanye uratsinda. So how to become a champion? How to become a champion? Nibyo tugiye kureba tugaragaza nawe. You have to take charge of your own future kugira ngo ube champion. So champion ni umuntu utwara igikombe, wahatanye utwara igikombe. Champion ni umuntu watsinze abandi. Tuzi neza twese ko uyu mugabo ari umuhanga ndetse ari champion muri basketball. Tuzi neza twese ko uriya mugabo ni mugoroba yatwaye igikombe mu isiganwa ry'amagare. Tuzi neza twese ko muri Afrika dufite champions, the one president abandi bose bareberaho yego oya. He is the champion. So tuzi ko uyu mugabo muri golf Tiger Woods nta wundi umuhiga. So nawe wakagize ikibuzo. Tuzi ko hari champions 29 bavuye Philippines. Bari mwaka ushize. Muri mwaka leo wakabaizea. So how to become a champion? Champions na amagambo afite ubusobanuro. Ukuyareba hangaha. Champions. Si ivuga iki? Ntabwo ngomba si ivuga iki? H A L P I O A S. Niba utadufite you are not a champion. Ubwisi niba itariho wowe uri champion. Niba iyi itariho uri champion. So izi ni gute ntari ngomba gukora. Kuko tukeba inyuguti imwe byari bitutse zigomba kuzura zose. Iya mbere courage. He who is not courageous enough to take the risk will accomplish nothing in life. Uri udafite courage mu gufata risk, ugomba kugira courage mu gufata risk. Si courage mu gukora akazi k'abandi, ni courage mu gufata risk. Utagira courage mu gufata risk bizarangira ntacyo agezeho mu buzima bwe bwose. Ugomba kugira courage mu gufata iki? Gufata risk. So, courage in sponsoring, courage in prospecting, courage in closing, courage in using the product, courage in selling, training, follow-up, goal setting. Ibintu nibitagiramo courage ukaba ugiye guseta ibirenge, you will not be the champion. You should have courage to change. Courage mu guhindura. Courage to change the way you think. Reka nicare apply nazangirira abantu. Reka bibe numenya bitagora. Courage to change the way you think. Change the way you talk. Change the book you read. Rank you visit. Change your plans. Utarahindura inshuti mugendana, ujyane nabo mu bushigerekezo kugira ngo ugera byakugora. Isaba muri kumwe inshuti zawe muhorana bumva network baragumotiva. Batumva kuri revenue ukajya mu yindi. Nzi abakobwa benshi babuze abagabo, ariko bazize ikintu kimwe. Bagendana n'abantu badahuje mission. Agendana n'abavuye mu nzu, agendana n'abafushije abagabo, hakagendana n'abakobwa bagenzi be. Bariya rero ntabwo bakumotiva mu gushaka kurate tu abagabo bubu akandi aramushuka byaye gatatu cyangwa yapaka amumaranye imyaka 5 y'ibishuko bibere akamushuka. Iyo ushaka kurongorwa ugendana n'abasabwa, ugendana n'abenda kurongorwa, ugendana n'abakobwa bagenzi bawe. Kuko akubwira abakobwa ati ushaka kurongorwa umukobwa ntabwo ujya mu kabari ujya no mu kabyiniro, aho ujya mu rusengero, ujya mu kiliziya. Kandi ukiranda ukajya muri korali cyangwa badiyakoni kazi. Hantu ufashe igiseke uri kujya guturisha, arakwitegereza ukuntu dutemere duhagaze, ugutambuka akabakurana. Hantu uri gukora amajeste turi mu mukenyero aba yakubonye, ariko mu kabyiniro n'umusore w'ikirara rwindi yagiye kurambagiza ajya mu rusengero. Aravuga ati abo gusohoka naho bakurana hazi, uwo kubyarira abana ni mu rusengero. Please, ni business
You should have a courage to change the friend you have. Number 2, twabonye habits. Winning is a habit. Gutsinda kuba champion ni imico. So you have to watch yourself. Ibitekerezo byawe ukabikurikira ntibiyobe. Iyo uri wenyine ukontrola ibitekerezo, waba uri mu bantu ukontrola amagambo. So your thought will become your belief. Utangire kuba kwizera. What your belief will become your words. Utangire kubivuga ubwira, I'm the champion. I can do it. I will win. Okay? Everyone say, I'm the champion. I'm the champion. Watch your words till become your action. Watch your action till become your habit. Watch your habit till become your character. Kuza muri semina kuzinduka kwigisha na kuzasigara kukisubikamo. Uzajya wicaye mu mvura tubuye uravuze. Bazakwijambo mu rusengero bati dusabira umugisha ubanza uvuga uti nubwo ngiye kubasengera rwose murabizi ko indwara zaratumaze ariko Imana yazanye igisubizo cy'ubuvuze ngo birahari Imana ishimwe cyane tumume dusenge. Byabaye your habit, byabaye your character. Ntabwo winginga birizana, ibintu byose birizana. So improve, success, training, motivate, work and inspire. Utujujeri you are not a mentor. Hari umunyamatsa ngo genda ndi mentor runaka. So show me, are you inspiring the people? Are you working hard? Are you motivating the people? Are you trainer? Are you successful man or woman? Are you improving something? If not, you are not a mentor. So that is the habit of the champion. Then you put together to attitude. Everyone say attitude. Attitude. Success is 99% attitude and 1% attitude. Amashuri ntacyo avuze, kwiga cyane ntacyo bivuze, imyitwarire yawe ikitumukira 99%. Utayifite ntukira. Let me tell you about the attitude. Nagiye kurangura mu Buhinde. Hashize imyaka 6. Nakuraga ubunyobwa bita almond murazizi, nubwo bita cashews. Habuvanga gasapurayinga Rwanda n'ibindi bigo n'izindi supermarket. So ngezeyo Umuhinde arambwira ati ubunyobwa ndaza kukwika igiciro cyiza ariko wanze $5 nje kureba ngaje. Ndayamuha. Ageze yarambwira ati ngwino mu ruganda urangure. Ndarangura bwazaga mu gidero nyine. Ndabuzana ariko kumbi ibiciro yampereyeho yanteye. Ngeze mu kibuga cy'indege mbarayo bagurisha ku bikombe nsanga ni kimwe cya kabiri cyayo naranguriyeho. Ndavuga niba ku isoko kuri end user bagurisha ya umugezi na henze. Nsubira mu ruganda nsanga yangirije $5 yatwaye. Mu ruganda barambwira ati gende nta kibazo. Muri indege ndiyizi. Kuko nanjye nari kugurisha kuba kabiri numvishe nta kibazo ndaza ndagurisha. Hashize imyaka 6. Ejo bundi bw'ijoro ndisize n'umuntu arampamagaye. Haro ati nje kugushaka ndagusaba ikintu kimwe. Urambabarira cyangwa niyahuye? Uri ati ni wa Muhinde wakwiki. Ibintu ni bibi, umbabarire cyangwa niyahuye? Mutipe nasanze yarananutse yarakobanye arambwira ati kuva wa munsi muheruke ku kazi baranyuka. Najya gusaba akazi ahandi bakavuga ngo hariya yahavuye bakavuga yibye umunyafurika naho bakanyuka. Umugore yaragiye n'abana baragiye. Mu Barabu, mu Bahinde iyo ukoze icyaha baraguca ku nkuriti. Mutima yaramubwira ati ubu nutambabarira ndiyahurira mu Rwanda sinsubirwa. Ngaya ndayazanye 5 byawe ariko ubwire kumbabarire uhamagara n'abene bacu babwire ko ndihanye umunamba. Ibyo naramubwiye rero kumuhagurutsa ukaza gusa nziki iwacu ntarabazi itahereza kubabarira. Umudido bamuhaye akazi gukora mu kigo gikomeye kubera ati ariko byaragiye biramukorogocho. Noneho uragenda ukiva ugasinzira kuko ntabonye kumva nta kibazo. Guys, ugomba kudevelopa good attitude. Nta muntu waririye akaproduit nubwo kaba ari kamwe. Nta muntu wibiye code nubwo yaba ari imwe. Nta muntu w'abandi wayobeje ari kudari ukamuregistaringa handi. Ibyo bigatuma uraroreba umunsi umukajya kwacu aho uzasasira. So attitude is more important than skills. Attitude is more important than education. So you have to avoid, I know that already. So run the business as soon as possible.
Number 4, motivation. Anyone say motivation? Motivation comes from looking at the thing you want and realize what is takes to get it. And when you feel like quitting, think about why you have started. So your why you are looking for to business. So passion. Everyone say passion. Kwihangana. Negereye umugabo umwe bita Chebe Yusufu mu Uganda wanigaga bachelor's degree. Namubwira nti haje genda ashaka gukira babona amafaranga bate. Nari umusore ushuze. Arambwira ati mbina nshyira mu modoka ye anjyana mu garage afite iyi modoka. Handitseho cyapa hejuru ngo obugumikiriza n'amazima. Abaze kigande bagere gutya dore obugumikiriza n'amazima. Bisobanuye ngo kwihangana n'ukuri. Iyo ufite kwihangana ukagira n'ukuri urakira. Iyo udafite kwihangana ntugire ukuri upfudakiza. Niyo ukize baragufunga n'abisiga. So kuva umunsi nize kuvuga ukuri muri business. Iyo mbona iri bukuvure kugira kubwira ngo urakira. Iyo mbona urabima ntugire ndakubwira ni genda ugerageza ariko ntabwo ndishobora kuzagira ushobora no gupfa. So ukuri kurakenewe. Umuntu araza ngo ubusangize ngo mfashe miliyoni 10 nkazishyiramo ngo ku kwezi najya mbona ngahe. Please mubwiza ukuri. Nushyira mu miliyoni 10 nyuma yanjye nturokirite nta n'igice uzabona. Uyimubesha gushyiramo ibintu uzabimbaza arabikubaza gute wowe uzabakora he abantu. So ukuri kurakiza ndetse no kwihangana. So passion gives you drive. Passion gives you drive to go on. Bitumukomeza ntucike intege. Passion pushes you to learn more. Passion is infectious for others. So kwa kwihangana bituma abantu bakugumira uruhande. Ntabwo baca intege nawe ntuducike intege. So uzagira inshuti ziguhoraho. Again, passion makes work fun. Bituma akazi wumva ntabwo bishyira nta nigera akazi kararyoha ukabikora wumva biryoshye cyane. Passion is the beginning of success. Passion changes you. Passion makes impossible possible. If that's what birashoboka. Always give your best. Niba uri mu bantu, niba wigisha, niba utanga product, niba utanga testimony, give the people your best. Hari abajya kuri stage gutanga ubuhamya ntavuga aho yaturutse. So bwira abantu aho waturutse. Babwize ukuri kandi nari ndwaye kanseri ndakira. Give your best. Wibica hejuru. Bwira abantu sinabyaraga ndatwite cyangwa narabyaye wibica hejuru. Bwira abantu ngewe najyaga guhingira amafaranga. Bwira abantu ngewe nakoraga mu mufuka nawe uri bugufunge kuko ntabwo bakufashe. Bwira abantu tugiye mureba nacuruzaga gataro ariko mufite amafaranga. Nibubona Nigerians kubazajya Philippines cyangwa handi muzungu. Very emotional. Avuga ubuhamya mwese mukarira. Kuko iyo uvuga arabuviva. So we muraza kayego ngo n'ubundi ntacyo nari mbaye ntacyo warubaye. Always give your best. Again, integrity. Maswiramo integrity. Integrity means following your moral of ethical conviction. Ugakora ibintu bikwiriye niyo nta muntu waba kureba. Nta muntu ukureba ubiye n'umuntu muri esanseri afite ibifaranga bya kote zirindwi baje kwishyura. Hari kukuyoboza ati se kuri nje kurarenze kugura amapake ninde wakohereje n'umutipu uri Nyagatare. Please ntawe ukureba ariko mureke anyinyowe umutipu uri Nyagatare. Nutangira kumuyobya wanjye niho biguruka ngo ujya muri timu z'abari abakecuru wese kwayo rwaga impande ngo twe turabana bato ngo turafutuka ngo dora amafoto ngo ngwine nyuma yanjye. You are not protecting your integrity. Ngo ujya muri abusore ibyacu birakora ngo dufitemo n'abayobozi. Please protect your integrity. Nyuma yo kubona amafaranga ari kugomba ku protect the integrity yawe. Umusaza atarapfa yarambwiye ngo uzapfa ariko izina ryawe ntirizapfa. Hari abazagerageza kuryica ariko wowe gerageza uryubake ku buryo ewana n'uwayitera ibyondo bitafata nunapfa izina risigare. Birumvikana? Protect your integrity. So again, optimistics. No muntu ukora ibintu bikomeye no mu gihe kitari cyiza. You can't control the thing happen to you, but you can control the way you react on them. Ntabwo wabuza abantu kukwiba abantu. Ntiwabuza abantu kukwanga. Ntiwabuza abantu kugutuka. Ntiwabuza abantu kukubeshya ariko wowe utitwara mute nyuma yawe. That is what we call optimistic.
hari umuntu uguhamagara ati ngwino wiga ukiga aho tuzishyura ryari ati next week ikagira uzishyura ryari ubwo nika kugurira icyayi muri Camellia reka umunsi wanjye mumubwira uti urabizi ndumva ntazajya akuramo telefone umwana w'umukobwa akifata ingutiya akayizirika atumva ngo ubwire wa mugame ati n'ubundi uzakutakiza. Guys, ibi kubaho ntiwabibuza kukubaho ahubwo ubyitwara mutiyo bimaze kuba birumvikana uko byitwaramo bimaze kuba bigomba kuba ikintu gikomeye. Again, aha umusaza yaramubwiye ati mu buzima uzirinde uzanagira abantu inama. Turi abagabo bubatse bari hano bagire gutya, turi abagabo bubatse murakoze. Nanjye ndababwira ariko papa yambwiye mu buzima uzirinde gufata umugore wawe asambana, n'abagore bari uzirinde gufata umugabo wawe asambana. Mu buzima uzabyirinde. Uwaza kubwira ati ndamubonye Tomasi tambikanye n'umukobwa uti washarawe nagutumye, uzirinde. Nese undi umufasha wamugira uti ngo namwereka we bakagufunga wamwereka bakagufunga cyangwa bakakwicarire umufatiye mu cyabuza amahanga bafite. Papa rero yangiriye inama ubwo yaraje kugasanga nakize utuntu twari koda ku modoka y'umugore hari utuntu tureba hagiye hose tukajya tujye kandi gatsinduka ibiki wamara amezi 5 utaratwara n'umugore vanaho ahubwo iyo utashye uramuhamagara sheri ndaje ucyuhiriza amazi yo gukaraba ini muze ngwino mwereke iki cyuma gishyushya amazi ahorashyushye ati nta kibazo ujye umubwira ngo ndekere icyayi ni muri teremusi ahoramo amazi ashyushye hatoya ati bize ngo ncyuhiriza amazi cyangwa tereka icyayi umubwiye ngo kura ibikombe muza ntabisitaraho makumena umubwiye ngo bamubona rwa mu baturanyi nakutsindayo umubwiye ngo icyo kigabo kigira vuba kigende ntagihitana ubu rero agiye gutaha ndahamagara sheri wiriwe utwiriza amazi yo gukaraba ndaje ukamenya icyo mvuze amenya icyo ngize gute nawe protect your integrity. Situation zizaza ariko wirinde kubibamo, uzirinde gufata upline akora ibibi dawone nakora kuko byabashwanisha cyangwa reka mbanze mugenzure menye ibye ngo mbone gukorana nawe neza uya nta marayika waho kwisi. So again 99% y'abava muri business bajyanye bazaba abakozi batatu kwijana tuzayigumanamo. Again, if you really believe in what you are doing, go with network irakora, produce irakora, ibintu ndabyemera. So number 1, work harder. Number 2, take nothing personally, and if something block one load, find another one. Hano byanze gukora bita Nyagatare biranze manuka icyango kubiranze ambuka muri Congo. After plan B, remember that you have other 26 alphabets. Never give up. Hari plan C, hari plan A, hari plan Y, zirahari plan. Nugeza bakumyanja succeeding aho bivyo. Ariko plan zirahari. So zoreze kuri uyo mugabo bamwita Abraham Lincoln. Nigeze numva Abraham mwese ibibazo nahuye nabyo ngo shambuzi ko ibibazo abahuye nabyo ni benshi n'ubu urabifite n'ejo bizaza n'abandi barabifite twese turabifite. Nuko uri kubwira atakubwiye iby'ubundi wahita uvuga utumva genda abona ngo umwere. Umubyeyi umwe yaradusekeje, umugore yarahagarira undi ati yewe ati byana byuba turwanya rwanje ni urubazanga ati kaduhamagara rero ati mbasha cyangwa ngwima mwana araza ati genda hariya kuri butike bakumera amajyani n'isabune n'isukari. Yego mandaje kibwariruka ati sinakubwiye ko nabyaye nabi ati ubonye hari amafaranga kinsabye ati ubusore barebe igihe kitishujwe undi ati nibe n'uwawe ati kampamagara wanjye rero ati mbasha ati ngwino hano umwana arazayiruka ati genda ndebere mu rugo ko mpari. Umwana aragera ukaraza ma nsanze utahari. So ndashaka kukubwira ko nuko wowe uti byawe biremereye buriya abandi bakubwiye wasanga ibyawe byoroshye. So Abraham Lincoln ni mu 1809 nibwo yavutse. Muri 1916 atangira gukora afite imyaka 7. Imyaka 7 wari ukifashwe neza ukijya ku ishuri, we nibwo yatangiye akazi. Cyangwa 18 afite imyaka 9 nyina arapfa. So cyangwa 18 mushiki warapfa. 1831 business irafailinga. Cyangwa 1832
yiyamamaza kujya mu senateri aranatsinda. 3 yagujije amafaranga muri Lambert arangije arahomba kandi David Sekara ryikuba. So yarakomeje ntabwo yabivuyemo. Mu cya 1935 girlfriend wabo arapfuye yumvaga bagiye gufatanya urugendo azamuhoza amarira. Cya 1936 yarwaye Navres hanyuma ajya mu bitaro kumara amezi 6 yaragize za depression, amara amezi 6 ari mu bitaro acometse amaserumu ku maguru n'amaboko. Cya 840 yiyamamaje kuba lector. Cya 842 yararongoye ndetse arororoka agira abana bane n'umugore we b'abahungu. Cya 843 yarirukanwe muri Congress. 846 yiyamamarije kujya muri Congress imyaka 3 arongera avamo. 849 he lost his job asigara ari jobless sasuma. Icya 850 his son Edward died, umwana warapfa. Icya 856 yiyamamaza kuba vice president Mavish aratsindwa. Icya 858 bamwirukana muri Sena. 1960 ashaje ku myaka 51 yatorewe kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. So never give up. Everyone say never give up. Never give up. Watangiye network urarima uyitangira bitaragera mu Rwanda uhembwa mu magande ukikabare kwihemba. Ubitangira bidafite ibyangombwa bwo gufatana igikarito hafi yo kugufunga. Ubitangira nta biri hari wigishiriza mu kabiri ku ntebe za plastique. So uyu munsi kontineriza uyu munsi bihemba mu manyarwanda. Habaye gukubita akantu kagaca gusa ukabugeze ku izahabu yawe. None ngurananiwe ngo nimecoka ngo reka nitaye kugatsindwa we usiko wahugezeyo. None haje ikindi ngo ituguruka mu gihe mu kindi cy'ibihumbi 10 mu gihe mu bindi ngo byo kubiga ngo niba ngari amakoyini. Guys, biriya birahomba je jumbaza cyangwa umbaza ngo wabitangije kubera iki yabitangije. Harayashaka kugira kwigendera kuko bose ndabaza babitangije. Bose bari no muri alliance. Baragenda. Yaba byo muri shiki, yaba byo muri kane, banyirabyo baza kwihemba muri alliance konte zabo ndazizi bose bari inyuma yanjye. Sinjya wasponsoririze. Apre no muri biki bavuye muri Philippines ari babiri. Church company nashaka kuvuga izina giteye umushinga. Bose baza kwihemba niho bahembwa menshi. Hariya hejuru muri kane Bramo gafite konte 18 aza kuyora amafaranga niwe wabyaye Kongo. Niwe wabyaye Bishop Rugamba. Arambira ati Dr. hageze wanganya akaza agakuramo. Wowe uvuye muri ibi ngo yamaze gushora no gusetinga afite abantu urirukanse mugiye gutanga amafaranga nta receipt baguha nta konte ya banki ya Verisabo mundi kwirebera kuri internet sawa uzambwira. Hano zahabu abugiye kuyigeraho ku bitisho kari mu yigwero. Hano uragenda ukagera mu Philippines mukivuganira. Biriya bindi nta byangombwa nta stress nta ndwara bivura ahubwo bitera stress. Ibi byakijije abantu babizi. Usigaje gukubita ipiki no gusukagera ku izahabu uretse gusubirayo. So uyari muri Remy try aracyari kure dore cyasigaje wowe warugeze hafi usubiye inyuma. So you never know how close you are. So never give up on your dreams. Kuko vuba cyane ugiye kumugire kandi cyane. So inyuguti ya imani S bivuga sacrifice. Sometimes you have to sacrifice something to gain something. The business yacu ntabwo ari magic. Hari icyo ugomba gutakaza kugira ngo ubone amafaranga. Hari icyo ugomba gutakaza kugira ngo ubone abantu. Icyambere utakaza ni amafaranga ndetse n'umwanya. Tanga umwanya n'amafaranga kugira ngo ubone abantu bakujya inyuma ubone n'andi mafaranga. Amafaranga akora ndi. Hari icyo ugomba gutakaza kugira ngo abantu bakwizere. Kuko uzicarana nabo musangire. Uzabereka ubunyangamugayo. Uzatakaza kwiyemera, uzatakaza kwirata, uzatakaza amashuri, uzatakaza icyubahiro. Mwicarane n'abanuka inkweto n'abayengamye bagize utubereke business in deep kuko urabashaka. Muri iyi business never judge. Ugomba kugira icyo utakaza kugira ngo ugire icyo wunguka. Otherwise ntacyo wabona. Birakenewe kandi cyane. So business yawe igumemo, never give up. Kandi ugenda uko umutima utera, uko utera intambwe, uko urota, uko umwaga produit, ujye umutima utera uvuga ngo I'm the champion.
nzagura indege, nzagura imodoka, nzubaka etaje, nzakiza abantu indwara, nzaha abantu ubuzima. Everyone say, I'm the champion. I'm the champion. So muramu bashobora nabigishije neza. Mega sizo y'uyu munsi yayobowe nanjye Dr. Francis Goodrich team nuko yagenze. So mujye ubona ka invitation ku rubuga cyangwa hari ku rugingo Dr. Francis araza kuri stage, please invite 100 people, okay? Ntabwo mushaka wenyine, mushaka kuri kumwe n'abantu benshi. Nabongera benshi muri aba members, muzajya musohoka abantu bashya bicaye. Cyatubwire boss akubite na hano dupanure twigize hariya, sibyo? Ariko bring your people here to learn. Zana abantu twigishe, bakufashe muri business kandi bizakugirira umusaruro munini. So telefone nayibahaye 0788 300 ntuzambaze ngo produit bazima gute, ahubwo uzambaze ngo harya bakandehe bakamenya uko bazinywa kuko uzajya ubona kuri mobile yawe, okay? Uzajya ubaza ngo ushaka kumenya dosage bakandahe, ushaka kumenya ugira ubumenyi ku by'ubuzima ngajya mpombenga abantu, amasomo y'ubuzima bayigira he, akanyenyeri 141 urwego basi. Uyu munsi ntabwo iri gukora, twayihostinze kuri Telecom, inzego zose ziri guhostinga, satellite yaraje twayishyize kuri satellite hejuru, ariko kuwa mbere byose twohereje kuri satellite biba byatangiye gukora. Kuwa mbere next Monday akanyenyeri *1 urwego, ubundi wige ibijyanye n'ubuzima, ubundi byuha abantu, wige protocol zikora, uziha abantu neza bagira ubuzima bwiza. Murakoze cyane rero, God bless you and